None twari turi kumwe n'ubundi kandi turi hano, ariko imitima yacu hari aho yari yerekeye. Twaganaga Rubavu Hiragirwe, kandi aho niho haduhesha imbaraga kuba tuvuga, tukagenda bikemera, tukavuga bikemera, ni uko izo nzira nazo ziba zaciwemo, si byose. Wari umwanya nawo rero utari uwo kwirengagiza. Bashyitsi bahire rero, iwacu dukunda gusangira n'abaje batugana, kandi iyo tubonye dusangira biratunezeza. Turanezerewe no kongera kubabona, ariko kandi ubwo twaganiraga hari uwambwiye yuko nubwo baje ari abashyitsi, ariko nk'uko twabahaye ikaze kuva na mbere hose, kandi tukabaha ikaze idafite aho risigaza, batwemereye ko badufitiye n'ikiganiro kandi gishobora kutwubaka, bakagira ibyo badusangiza, kandi natwe bakaza kugira ibyo basoroma iwacu. Dukeneye gusoroma ku muco w'iwabo, ariko kandi nabo bagasoroma ku muco w'iwacu, kuko bimeze abashyitsi bahire. Ndumva rero wa mwanya mwari mwadusabye waba ari uyu nguyu. Murakoze cyane. Murakoze. Mpagaze hano nko mu bagize umuryango, ariko basuhuza. Ababyeyi rero namwe bagize umuryango, Bizimana Pierre wa Bizimana, turi hano turi umuryango wa Habiyaremye Karoli. Nk'uko minsi yashize, iminsi yatambutse, twaje tubagana. Rero uyu munsi twaje kubashimira ko mwaduhaye umwe mu bakobwa banyu ngo abe umwe nanone mu bagize umuryango wacu. Rero muri rusange turabashimira urwo rukundo n'ineza mwatugaragarije. Ikindi kandi twaje kubasuhuza, turabashimira uburyo cyangwa se uburere n'indangagaciro mwatoje umukobwa wanyu. Natwe rero twarabyishimiye, tukanabizeza yuko tuzahora tumwitaho, tumukunda. Icyo ni icyizere twabagezaho. Ikindi rero twaje gukomeza urukundo n'isano bihuza imiryango yacu, tunabizeza yuko tutazigera twibagirwa ineza mwatugiriye mu kuduha umukobwa wanyu. Avuga ngo Imana ibahe umugisha, kandi ihe umugisha n'urugo rw'abana bacu. Murakoze. Reka twongere dushimire Imana. Aya mashyi ndumva adakwiriye, ariko kandi tuvuze n'impundu, bitabujije kugira kuri wa murimo nawe akomeza kuwukora, ariko reka twongere. Batuzaniye igitaramo cyiza rero, kandi batuganiririye neza, batwibutsa ko ubwo baheruka hari ikiganiro twagiranye, n'ubwakurikiyeho hari icyo twagiranye, kandi cyari ikiganiro cyubaka imiryango yombi. Ubu ndibwira yuko tutakiri ababiri, ahubwo twahindutse kuba umwe, kandi bakaba bagarutse baje nanone bari kumwe n'umugeni bari badusabye, kandi bakamubabemerera, ariko umwana najya aturuka ku babyeyi akomeza kuba. Nta mwana uturuka ku babyeyi ntabwo ari kugenda rero ngo ahereyo gusa, oya, ahubwo ni ngombwa ko yazamutse mu ntera, Imana imugirira neza. Yari afite ababyeyi hano mu leta, ariko umwongera ababyeyi hariya. Urumva se utarazamutse mu ntera? Nuko rero Imana yarakoze kandi yakoze iby'imbaraga, turanezerewe rero. Ariko reka umusaza nawe yongere yakira ijambo rya mugenzi we. Arakoze cyane. Mugenzi wanjye uyoboye gahunda, aricyo yavuze, aravuga ngo twongere Imana amashyi kandi kuyongera amashyi kubera ari uko nguko yatugize, twagombye no kwishimira uko yatugize uku nguku. Yego, ni iby'igiciro kuba turi uku nguku. Njya mbishimira Imana, ndavuga ngo Imana ishimwe kuko yangize kuba uwo ndiwe ubu ngubu, ni iby'igiciro rero. Arakoze cyane kandi avuze amagambo meza. Ni amagambo abiri atandukanye tugomba gutatura. Nyirizina, reka nigire aha ngaha, biraba byiza cyane. Wenda sinzi wenda uko mwebwe mubitekereza, nta matsiko mufite? Nibwira ko twese dufite amatsiko, nanjye numva mfite amatsiko. Rero muribuka ko mu gihe cyatambutse, mu kwa kabiri ku itariki 7, aba nibo banshyigikiye, baramfasha, bantera inkunga mu buryo butandukanye. Muribuka ko twari dufite ubukwe, yego, bwo gushyingira umukobwa wanyu, yego. Rero nibo ngiye kubanza kwakira kugira ngo mubamenye. Wenda umugabo we ntabwo mumuzi, muramuzi se? Reka mbanze basabe babanze bahaguruke mu byubahiro byabo bibakwiriye kandi bagomba. Nibwira ndashidikanya, uyu ni umukwe wanyu. Abo tutajyanye ku Kamonyi, hari igihe kimwe yaje ariko akubita bangura, ni ukuvuga ngo abantu bake nibo bamubonye. Rero nibwire nashidikanya noneho ko uyu nguyu ni umukwe wacu, banadusuhuje n'umukobwa wanyu. Kari mwicare, bigize neza. Rero hari umusaza nibwire wenda kungana, yenda ndi inyuma ye gatoya, yahaguruka nawe, ni se w'umuhungu, yego, agahaguruka n'umufasha we bakadusuhuza. Mubahaye makeya kandi barambyariye umukwe. Aba rero ubwo nibo dufitanye isano, ibyo si nabo mu muryango wacu bariyongereye. None se wamfashije noneho tugakomeza n'abandi ukabanyakirira ko aribo bazi. Murakoze. Ngewe mureba hano nitwa Rukundo Jean Damascene, ndi imfura muri uyu muryango wa Habiyaremye Karoli. Nsimbuke ari hariya ku ruhande mu nguni. Uriya yitwa Dusabimana Liberata, ni umudamu wa murumuna wanjye unkurikira. Akicara. Nsabe undi umukurikiye. Ni mushiki wacu, ni nawe tugira mu muryango wacu, ariko twabonye na chef bafite turi babiri, ari babiri, oya ni bane kuko ubwo hari impamvu, yego, ariko ku bw'umubiri n'amaraso, ariko navuga uriya niwe tuvukana mu nda imwe, yitwa Mukarukundo Stephanie. Simbutse nanone hano hari umuvandimwe yitwa Alexis. Umuvandimwe. Umuvandimwe wacu nawe. Uyu rero nk'uko mwamubonye, nawe ni umuvandimwe wacu, navuga ko ni uwo ku mbyaro ya gatanu. Ubwo hirya ya Asheri hariho Ishimwe. Ni inshuti y'umuryango. Murakoze. Arakoze cyane. Ubundi Bibiliya bavuga nta bantu babiri bagendana ariko batasezeranye. Burya amasezerano aboneka rimwe mu kumenyana. Aba ni abaturage duturanye, duhana imbibi, duhurira ku ivomo rimwe, duterana akayunguruzo n'isekuru n'isuka, ikintu cyose. Aba rero ni abaturanyi banjye nanjye ba hafi, ariko wenda uyu nguyu akaba ari we twafatanyije kubyara Sheri. Aha, reka n'uyu muhungu muhagurutse, uyu mubereye nyirarume. N'abasuhuza. Uyu mumama nawe akaba ari umudamu w'uyu mugabo, nawe nahaguruke abasuhuze. Kugira ngo tudatinda, reka ndabikira. Uyu ni abasuhuze, nawe ni pasiteri mugenzi wanjye, aranyobora aha ngaha dutuye. Murakoze. Uriya nawe ni umupasiteri mugenzi wanjye, nawe nahaguruke. Dufite uduhagarariye aha ngaha mu bintu bijyanye n'umutekano, nawe yahaguruka akadusuhuza. Nuriya hari umukobwa twasingiye, ni ukuvuga ngo twafatanije kubyara, nawe nabasuhuza. Uriya mugabo nawe ni mucuti wacu, uriya muhungu yarantomboje arambwira ngo nzamubera pari, ubwo rero yaje kwa pari we. Abandi twabakiriye mu ncamake turabashimiye, murakoze cyane. Yavuze ikintu kimwe ku buriya urugendo rwabaye rurerure, kandi ni ingoma, ni kure, urenga hari uturere dutanu kugira ngo ugereyo. Yavuze ngo baje gushimira, bibwire ko hari igikorwa namwe muzi, bukeye baza gushimira. Ubu twabanje kwakira ibintu byo gushimira kubera ko twashyingiye umukobwa wacu ingoma, akaba atuzaniye n'umugabo we. Yego, ikindi cya kabiri rero, bavuze ngo ni byiza ko imiryango igirana ubucuti. Nibwire ko uyu munsi byari ngombwa ko bazana mu rugo bakaza kutureba, kubera ko kuva bana ntabwo bigeze bagaruka. Yego, twabakiriye rero. Asheri, aha ni iwanyu, uracyahibuka? Gusa nziza yageze nka kwa kundi kera hasaga. Ndabona ntacyo, hari icyo abayera hariya, hari ibiryo, hari amasamake, hari ibiyaga byinshi. Yego, ntacyo atwaye, ntacyo bitwaye. Rero mu ncamake, kugira ngo wenda ducunguze uburyo umwete, nanjye nasa naho nkomereza aho ngaho kugira ngo mbega nubahirize igikorwa nyirizina cy'uyu munsi. N'ubundi nta kibazo, turakomeza twinywere, kuko ibyo kunywa byo birahari, nta kibazo gihari. Kandi umuntu wese nibwira ko bagombye kumuha akadomoro cyangwa se akabido akaba gafite nibuze, tukavuga ariko n'abantu barimo basoma. Umukecuru rero sinzi ukuntu uri kubitekereza. Rero navuze ngo hari ibintu tugiye gukora kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Muramwihanganye buragiye kuza. Musaza mwari muri aho rero. Nuko nuko. Hari umuhango uba uw'idini, ariko haba n'umuco. Yego. Ibi ngibi twarabisanze, niyo mpamvu tunabasha natwe kubikora. Siko bimeze? Namwe kandi mujya mubikora. Iyo abana baje mu rugo, ngira ngo ibi nibyo bakora. Umukwe wacu rero twagukwikiriye isuka. Umusaza aze, amafoto agaragare neza. Reka umusaza aze agufashe kubahera. Ntabwo tuyimuraze, ariko ni na ngombwa. Yego. Chéri, nawe reka tuguhereze. Ibi ngibi biragendana. Yego. Yakire. Mama w'umuhungu. Buriya hari igikorwa wakoze cy'indashyikirwa. Sibyo se? Yakoze igikorwa cyiza. Buriya hari ukuntu kera yabigenzaga kugira ngo uriya muhungu agere ku rugero rushyitse rwo kuba yashaka Asheri. Yego, kandi nta kindi yakoreshaga ni aka kantu. Mama w'abana, reka nawe twibuke ko ari ngombwa kugira ngo tuguhereze iyi mpano. Murakoze. Namwe murakoze, turabashimiye rero muri makeya. Kandi tunezerewe cyane n'urugendo rwanyu. Kubana natwe ni umugisha, kuko natwe twabyifuzaga kandi twabishakaga. Muri makeya murakoze. Aba bantu bampera amashyi rero. Ngaho. Ese habera heza, Inshuti zibana zirakundana neza, zibanye na Yesu koko, zirakundana neza, zibanye na Yesu nkuko iyi mvura iguye ihembura imyaka, niko Imana ibigenza yeza abakundana, niko Imana ibigenza yeza abakundana. Haleluya, haleluya. Murakoze cyane, dushimiye Imana kuko yaguye umuryango wacu n'abo mu karere ka Ngoma, n'abo mu karere ka Ngoma, bigatuma tutakiri ababiri, ahubwo Imana yaraduhesheje kuba umwe muri Kristo Yesu. Wakongeye mukamera iyo Mana make. Ntabwo twari tubizi, ntitwanabitekerezaga, ntitwanabiteguraga, ariko Imana yari ibifite muri budget yayo. Turayishimiye rero kuko yakoze ibikomeye. Maze rero mushyitsi muhire, mumaze umwanya muganira n'umusaza, ariko kandi ntabwo twari twacutsa n'ubundi umwanya uracyari kugira ngo mukomeze kutuganirira. Murakoze. Murakoze. Mwongeye kwirirwa. Abana nabo hari neza neza bagize, hari uburyo ki bashatse kubigaragaza. Nasabaga ngo ababyeyi bahaguruke, abo bana babagaragarize ibineza bagize muri aka kanya. Murakoze. Abatanzi. Mwambonye ku isura gusa, ariko amazina yanjye ni Nshimiyimana Alex. Nkabashimira ababyeyi bambyariye umugore, mbashimira cyane. Mwambyariye umugore mwiza kandi umwumva. Tukaba twifuje yuko hari impano twabageneye. Imana ni nziza we, Imana ni nziza cyane, Imana ni nziza we, Imana ni nziza cyane ikunda ababyeyi we, Imana ni nziza cyane ikunda umuryango we, Imana ni nziza oh yaranaturinze we, Imana ni nziza yengwe Imana ni nziza, Imana ni nziza yengwe Imana ni nziza, Imana ni nziza yego wengwe Imana ni nziza we, Imana ni nziza yengwe Imana ni nziza we, Imana ni nziza cyane wongere ubivuge, Imana ni nziza n'igihe cyose tuza nabivuge, Imana ni nziza yengwe Imana ni nziza, Imana ni nziza oh haleluya Imana ni nziza, Imana ni nziza cyane. Nuko rero turanezerewe kandi twongeye kunezererwa umukwe wacu ndetse n'umukobwa wacu, kuko bamaze kugera ahubwo ku rwego rw'abantu bakuru bagitekereza bakamenya ibiri hirya y'ejo hazaza. Haleluya, haleluya. Iyo umuntu ari umusore ntabwo kiriya gikorwa aba akizi. Hari umusore ukimenya? Ntawe ukimenya, ahubwo bigaragaza ko bamaze gukura, babaye abantu bakuru bakamenya.